Sasita z'amanywa kuri uyu wa gatandatu nibwo mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyabisindu haje gusangwa umurambo w'umwana w'uruhinja warumaze nk'ibyumweru bibiri avutse ugereranyije nk'uko abaturage baganiriye na BTN TV ngo yamaze gushiramo umwuka. Umwana ataye ni mu gihe ataye hano uruhinja. Bakomeza bifuza ko ngo hakorwe iperereza waba wakoze aya mahano ngo akaba yabihanirwa ngo by'intangarugero. Nk'abaturage ko leta yakora ibirori yajya gukora iperereza igafata uwo muntu yamufata rwose ikamuhana imyitero. Umunyamakuru wa BTN TV yifuje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ndetse n'ubw'umurenge gusa n'ibyadukundira, ariko ubwo umunyamakuru wa BTN yahavaga ku isaha isa 11 n'igice umurambo wa nyakwigendera wari utaravanwa aho ahubwo hategerejwe imodoka ishinzwe gutwara imirambo ngo bawujyane umurambo ahabugenewe. Nge ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Akabyara nabyara wa mwana byaye se wamubyaye ntabwo aboneka kubera yuko bababujije kubaka ngo barohe kubaka abakobwa babaye baba nunga n'urwara wese arahabara arasamba. Iyo ugeze muri uyu murenge wa Rutunga mu kagari ka Kabariza mu mudugudu wa Rutunga uhura n'abakobwa ubona ko bakiri bato mu myaka bahetse abana babo mu mugongo. Ibyo wegereye aba bakobwa babyaye bataruzuza imyaka y'ubukure ushaka kugira icyo baganiriza baguhungira kure, ariko ababyeyi babo bavuga ko bashukwa na bamwe mu bagabo baba bifite babashukisha amafaranga. Ikindi kandi ngo n'abasore bo muri aka gace ngo nabo ntabwo boroshye nk'uko aba babyeyi babitangazaga. Dufite imbogamizi z'abana b'abakobwa n'abahungu kubera yuko ugenda bagatera inda umwana wa runaka bakabura aho bamutongera. Icyo kintu cyamara kubaho bikabyara ni ihohoterwa. Urumva ko ari ihohoterwa. Nkamwe banyamakuru mugeze hano muri Kabariza umudugudu wa Rutunga Kabariza, kubyara iwabo rero ni ubukene. Abana kubera ko nta kazi bafite abana, umusore runaka arajyana imiteja i Kigali cyangwa akajyana intoryi, yamara kuza akabwira umwana runaka uri mu cyaro ati reka nkwihere 500 cyangwa se 1000 igura amavuta yo kwisiga, umwana agahita yitanga cya kibazo akagenda akamutera inda zidateganyijwe. Yamara kuyimutera wenda nkaho yakanamutunze akabura aho amutungira. Noze baravuga ati nzajya kumuterera inda iwabo njye mutungira iwabo. Ugatera umwana ugandwara bakamutera inda akabyara. Nabyara wa mwana byaye se wamubyaye ntabwo aboneka kubera yuko bababujije kubaka ngo barohe kubaka abakobwa babaye baba nunga n'urwara wese arahabara arasamba. Byari ubwana rero wa mugabo bateye inda ntiyongere kumureba. Ariko nanone bavuga ko impamvu abana b'abakobwa kenshi babyarira iwabo ngo nuko n'abahungu babateye inda iyo bashatse kubaka muri aka gace ngo biba bigoye, kuko kugira ngo uzazamure inzu muri aka gace nabwo bisaba amikoro menshi ngo nyamara ubushobozi ngo ari nabwo. Abo bana kuki batazagenda bakora ibyo byaha kugira ngo batere abana inda zihohoterwa kubera yuko badafite aho babatungira? Ndakizi nyine kibaho ahubwo ikibazo gihari gifatika ntago abasore b'ibina bemera yuko
babareka abasore bubake barongora abagore babo. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Gasabo gusa n'ibyadukundira, ariko mu gihe bazagira icyo batangaza kuri iki kibazo gikomeje kugaragara muri aka gace, iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha. Aba babyeyi bavuga ko abakobwa bakomeza kugenda babyarira mu rugo nyamara bataranuzuza imyaka ari bimwe mu bikomeza kugenda biteza amakimbirane mu miryango, ubukene ndetse n'ibindi, akaba ariho bahera basaba ubuyobozi kuba bwazajya bumanuka bukabafasha kwigisha aba bana, gudore ko n'abagabo baterinda aba bana nabo batajya bamenyekana ngo babe babihanirwa n'amategeko. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Tariki enye z'ukwa cumi nibwo BTN TV yabagejejeho inkuru y'umugabo witwa Nizeyimana Mustafa wasezeranye imbere y'amategeko na Mukanyandwa Alice, batuye mu kagari ka Rwabutenge mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro. Icyo gihe uyu mugabo yari yafashe umwanzuro wo kwiyahura muri Nyabarongo nyuma y'aho umugore we bashakanye imbere y'amategeko, ariko uyu mugore akaza kuzana undi mwana yabyaranye n'undi mugabo ngo yaje kumwaka amafaranga ajye gusura uyu mwana we yigaga i Nyanza, ariko uyu mugore akaza kuzana undi mwana yabyaranye n'undi mugabo ngo yaje kumwaka amafaranga ajye gusura uyu mwana we yigaga i Nyanza, gusa akajya kwirebera papa w'uyu mwana ngo amakimbirane agatangira. Ubwo akaba ari nabyo byamuteye kujya kwiyahura muri Nyabarongo, gusa Imana igakinga ukuboko nk'uko yabigarukagaho. Nabaje gusura kubana urarankurikira uramubongo, amaze kumurikira ndamushuka ndabwo ati ngiye mu Bugesera subira mu rugo ndaje, asubira mu rugo n'abana nasize bari kuvugururwa bari kuroko, nari mbabwiye ati nta yandi mahitamo bayi mama wanyu azabamenye. Ndamanuka, maze kumanuka icyo nakoze ni iki, nahageze ndeba ko nta bantu bari hafi yanjye kugira ngo batamenya n'umenya ibyo ngiyemo. Amahirwe make nagize, hari abadamu bavuye mu Bugesera, niyo mahirwe make nagize. Mbona barambwa ati wa mugabo warese kudusigira abana, ndabwa ati nta kibazo, nakuyemo umupira nipfuka mu mutwe. Maze kwipfuka umutwe nahise nsimbuka umupira ngo ujugunya hanze, ndasimbuka nsimbuka mu mazi, nuko ndibirambamo. Ukwini byagenze ni Imana yabikoze, ntago nava ngo byagenze. Icyo gihe abaturage bamurohoye muri aya mazi bavuze ko ibi ngibi bidakwiriye, kuba umuntu w'umugabo afata umwanzuro nk'uyu nguyu ngo nawe rwose akwiye kwigaya. Ngiye kubona mbona yahise aca bugufi, ahise afata mu mutwe, ahita ataka cyane, arataka. Amaze gutaka nagiye kubona mbona ahise amanuka ahita cuburira mu ruzi. Yagezemo aracubira, acuburutse nibwo twahise tumukuramo. Kuri ubu ngubu Nizeyimana Mustafa avuga ko nyuma yo gushaka kwiyahura gusa Imana igakinga akaboko, ngo umugore we yakomeje kumutoteza kugeza ubwo amwirukanye mu nzu. Kuri ubu ngubu ngo n'amafaranga yo gukodesha akaba yaramushiranye, akaba nta hantu afiteho kuba nk'uko yabigarutse. Maze kubikora mfata igikapu, mfata inshiramo imyenda, mfata n'akamatera, ndagenda njya gukodesha inzu. Nkodesha iminsi cumi n'itatu kugera kuko nanze kwishyura ukwezi, kuko numvaga yuko umugore iki gihe azaba yisubiyeho, akampamagara ngasubira mu rugo. Maze kwikodesha ntegereza ko umugore ampamagara ndaheba, mbere ndaho iminsi ndangirana ndaheba, negera ndongera nsubira mu buyobozi bwa RIB njya kugisha inama. Budamu ati ndavuga ngo ntabwo bamfunga, ubwo biba ngombwa ko ikibazo kinanirana. Barambwira ati genda rero. Muri ibyo byose ahomba nifuzaga ko ubuyobozi bwamfasha bukandenganura mu mitungo twashakanye n'umudamu, akampesha bakampesha uburenganzira mu mitungo yanjye, nkagiraho mbarizwa ntagiye gusembera ngo ndimo ndakodesha inzu, kandi nanjye mfite inzu mu rugo zibamo bapangaye, mpesha uburenganzira nkagira inzu mbarizwamo. Aya mafaranga nagombye kuba ndi kutakaza hanze yakishyure n'umwana ishuri, yagakoze n'ikindi kintu cyerekeranye kubana twabyaranye n'uwo mudamu, kuko ndabona umudamu we ntabwo yifuza kubakana nanjye. Ubwo rero bibaye byiza ubuyobozi bwandenganura, muri make aho kuba ntaho mfite ahantu ho kuba, kandi mfite imiryango itanu ikodeshwa n'inzu umudamu abamo. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha uyu mugore wa Mustafa ngo amubaze impamvu yirukanye uyu mugabo we, gusa nomero ya telefone ntitwayisanga ku murongo. Kaba ari nako byagenze ubwo twageragezaga kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gahanga, nabwo tukabubura ku murongo wa telefone kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru na rwego na rumwe tugeze tubasha kuvugisha. Nubwo uyu mugabo arimo gusembera, nyamara afite inzu yabanagamo n'umugore we ndetse n'imiryango itanu
ifite abapangayi bityo agasaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kuba bamushakira umuryango umwe yaba yihengetseho mu gihe ibibazo bye n'uyu mugore ngo bitarakemuka ngo kugira ngo yirirwe asembera mu gihe ubuyobozi buzagira icyo butangariza itangazamakuru iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.